ndakoze moto natandukeze cyane imana kandi abantu bose barimo kora bagatangarira hari umuhanda wa kicu bamba yo adresse rufatwa tiasa chata pasta master rasta salasia mana ubona kandi bonfire dumwe cyane rukumbi rukumbi wa bose utanga gatoranye my name is Pachela Pache CEO wa Rupacha bwana Rupacha bwana Akinjo, Bamba you ko mumeze neza cyane nubwo akabiri tugarutse turagarutse nyuma yakagare ka mbere kakozwe murabyibuka nako ni ari moto ntagare ne gare tujye tureka gupfobya umuvande mwe yarwanye nabyo akakora meza biratatane yazanye none kandi kantu keza gafite n'ikintu umuntu yicaraho cy'ubwenge kimeze neza kandi kiryoshye cyane musaba ibintu bibona gutereye ibi bintu birakomeye cyane ndabona ko ari byiza biteye ubwoba kuko urabona yuko iyi ngiye ni innovation ubundi mu gihugu cy'u Rwanda yavuze ngo twihangire udushya ni ibi ngiye bavuga so bamubona inyuma ariho kuko wabaho bari wabona moto imeze kuri hafi n'ubwambere gihonye n'uko kuyibaha twicara kanega Saitwa Rupacha brand rufa igira hano mwana igira hano Yo ni Marie Charrier brother Rupacha wa mubonyesha Original baddest number 1 shata pasta master rasta salasia Batman Jad boy Ibize bite mwana Bonfire ndumwe mu bato wahiswemo na rukumbi rukumbi wa bose utanga datoranyije my name is Pachela Pachest CEO wa Rupacha brand. Mwese bitere umusaza. Big man wagwa. Mena yuko wasa neza. Wasa neza neza n'ibyo. No no. Kaga akagapfana ro bakita ngo iki? Yeah. Ni ruturuso. Bazo mu gentle muri kumwe ababizi byo. Ako ndi kubona wagira ngo yibere muri office. Ndi kumva mba mvuye mu biro nkamanuka mu mishinga yanjye nkahita nkwa kwa. Oh, uvuye mu biro bungubu. Yego. Eh ugomba gusuhuza abafansi n'abantu bacu cyane. Ya. Okay, bimeze bita se mwana. Ndashimira Imana. So, wasanye brand nshyashya iyi brand yo nubuhe bwoko kuyango nasobanuye nda n'abantu badukurikiye ko ya brand wambwiye ko yaje kuba successful. Hari utugari tumwe nako utumoto tumwe twabantu nda afite umwuga wagiye ubakorera iyo nubuhe bwoko iyi brand wazanye. Iyi brand ni Rupacha brand 002. Ni ukuvuga ngo nari nakoze cyagiye 001 ni ukugenda tubukubita ama episode yego itandukaniye na ya yindi ahantu bitandukaniye ni ukuvuga ngo iyi ngiyi iya mbere yari iriho intebe y'igare yego noneho iyi ngiyi irimo ahantu wicara ukegamira ukanatwaramo agafuka k'umuceri garukwamo agafuka k'umuceri buri make wajya guhahiraho ni vuba vuba cyane kabisa eh ni blessing z'Imana. Okay. Nonese mu gutangira aka kagare kawe cyangwa se moto yawe ikozwe n'ibiki? Yere utusobanure tubusinjira mu neza. Utubwiye ko ufite intebe y'icaro kega muri ko se ibindi wagiye ukoresha ni ibiki? Eh, no kuvuga ngo ikintu cy'ambere kiba kigoye. Ari ku bungo bucyara nakemutse guko nibyo nkurikirana cyane na mapine. Yego. Amapine ya original nge niyo nita kuko amapine yange ntago ajya mu mwuka, ntago apfumuka, ni amapine bita two bless. Yego. Eh, ni ya yandika bisi yo muhaye mba muhaye. Ubu muhaye. Eh. Hanyuma hagakurikiraho amatiyo mba ngomba gukoresha nizeye. Nyagurira mu gaci cinjiro hano ku gisozi yego abari amati yakomeye nayo ndagenda nkayareba nkayazana hanyuma
hari namabati yabigenewe amabati abakomeye naye ndagenda nkayagura nkayazana aya mabati nyina bari kuri tour blocks eh kugira ngo mbashe gukora ka box keza hanyuma nkashaka retroviseur azibona ko nkuri ibintu bisa neza ku buryo mbere yo gukatamba ngomba kureba ko nta kintu kiri inyuma yanjye ku buryo nagenda mu mucyo hanyuma ikindi nkoresha ni hoverboard ingimubone Yova body rero nibasha kuba yagakurura kakagendera muri systeme nubatse yego kugeza nubu ari kuracyakora aka moto navuga akajyaho umuntu umwe kubera icyo gikomeje kutsinda kuka cyaba se yova body yawe ikurura umuntu umwe ntago yabasha wenda yanakurura babiri ahubwo nuko nutu ngutu ndi gukora ndacyari kubanza gusuzuma kwanza ndebe abantu batwakira gute gusa ka mbere feedback azari nziza ntaka nga kuri kumva nyene ntago turaba twinshi uri kumva n'ubushobozi urabizi kwa kundi nyenda ncuruza amagare n'ibiki ngenda mbona aho duceri dukeya nkabona mba nyene urukweto n'ibiki ariko ku myaka yanjye kuba mbasha gukora project nagiye mbona mu muhanda abamotari bakureba nabi abamotari bari kureba nabi abanyamagare bari kureba nabi ubundi aka kantu kubera iki uri kujya mu muhanda akakureba nabi bakabyibazaho oya ahubwo bo ushobora kuba utayitegereje neza buri abamotari nibo bantu banje nta bashuti banje hano mu buryo gwa hantu banywera icyayi n'ibiki niyo nahageze ubundi ninge president w'imihanda naho Rwema amenya abanatubeshye nababeshye noneho ikintu njye nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo wowe ikintu uzanye uko tubyumva cyangwa se nduza kutubwira intumbero yawe sibyo bigaragara yuko wabuje kubakora kunda kubera ko aka kantu ramutse icyo gihe abaje gukora kunda bazikora oya abo ni kuvuga ngo umuntu atega mutege mu mujyi mugeze aho wifitiye aka kagare kawe ntago uzavuga ngo ngiye gutega moto garantie yako ibihagaze gute no kano kanya wenda tuvuge hari gihe ndatuvuga ati garantie wenda ntambwe nawe nda ntago bapimye ariko ugereranyije wakagenda igihe kingana gite kataragira ikibazo kataragira ikihe kuko ukaza imyaka ngatunze nari nakubyira ko hari ikibazo kagize noneho deja ni nanjye unadukora amaje no kuboneka abantu benshi hirya no hino bagiye badukora hanyuma reka nsubize umuvandimwe ntago babibona nabi ahubwo barabyishimira uri kumva ni ikintu kitanywa esansi muri iyi minsi imodoka ziri kugenda zisohoka ni za hybrid uri kumva ibintu byose impamvu natakozesheje akamoteri uri kumva ni uko turi gushaka ibintu bibikuraho imyotsi iyi myotsi ihumanya ikirere uri kumva dukora ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga reba nk'ubungubu mba mvuye Nyamirambo mpaka ngaha Kicukiro nta esanse naki ahantu ngeze nemerewe kongera nkacomeka kuzura nk'iminota 20 nshobora kuba mfata aho ngaho amazi yanjye n'utubuto namara gufata imbuto kakaba kuzuye nkongera nkagenda ni ukuvuga ngo ibi nibyo byiza kurushaho ahubwo none se ahubwo urabyumva gute tubakoreye bakagira bazikoresha akazi si moto ziri kuza zicajingwa nabyo ubona ikibazo ni ukuvuga ngo zitwara umuntu umwe ntabwo zitwara umuntu umwe ahubwo ni uko ubushize nuko kano kanya proje ufite ubushize mubona yari ubushize ariko nuko hari haje umuntu umwe aha reka ngo usubize ni ukuvuga ngo iyi project ni gusohora ubu ngubu ndi gukora designer zanjye nkanjye uri kumva nkanjye ariko iyo umuntu anyaprochinze ashaka ko njye mukorera ibyo ashaka ushobora kuba ashaka kari hovura hejuru ashobora kuba ashaka agapfundikiye kubera ko proje ya gatatu neganya kubaha yo noneho ni decap yego ifungura ibyo bimanuka bizamuka baranyuzwa n'iki barakukizwa n'iki abahekazi bankunde kubera ko ibikorwa bafitiye byo ni byinshi cyane byinshi cyane ok ya proje ya mbere twakoze ikiganiro kiba successful abantu barabikunda cyane bakazajya banyaka nimero zawe nzishyiraho umaze kugurisha nk'uduproduit tungahe maje kugurisha nka produit enye na n'ubu ngubu baracyazifite ewana sinzi nuko bo wenda abantu bose urabizi ko badakunda kuba bagaragara mu tangazamakuru n'uburenganzira bwabo ariko buriya hari igihe nzakurabura turi nk'ahantu twagiye kwimeza neza ngo bye ati big man hagera uzo ureba ibyo ari byo so ni ikigaragara cyo nta awo munsi ari iki cyangwa muri ako box wicayemo imbere ari meke hano ngenderamo utuntu twibanze harafunguka se harafunguka hafunguka turebe bihangane rwose wenda yaherekana cyatahekana ko yahangana wafungure turebe
Ndabona ko harimo igikapu, harimo amasharijeri yako, harimo uri kumva nyine ni box na ahangaha se ko n'imbuto nazijyana mu cyagafuka k'umuceri. Ariko kumenya ubundi umuceri mwana. Uyu muceri, umuceri niwe wadukujije, uri kumva ntago twawibagirwa. Okay, ahangaha imbere ushobora kujyanamo ibintu ukabibika. Noneho kugira ngo ugahuze udupine two ngutso tw'imbere tuze guhura n'utw'inyuma kugira ngo aho wicaye nihacike inagende nyine imeze neza. Uho ukoresha iki? Ah, ni ukuvuga ngo ubuse mbivuge ko ari ubwirura. Ni ubwirura nyine. Urabiza abahetazi ntago nagenda mbaragura utuntu twose, gusa rimwe ariko wazagutumira ndi gusudira project yayo. Iri kurangira. Cyo gihe nabwo wabuyerekanye nyine. Eh, uri kumva nyine nini. Nose wanze kwigisha abanyarwanda. Oya, uri kumva abanyarwanda. Urumva utabusangiza abandi. Kuba ubasangiza ni sawa ariko biba byiza iyo banganye. Yego. Iyo banganye nibwo nabibona neza. Uri kumva ubu ngubu hari n'ibibazo abayibaza cyane. Niyo mbabwiye uti ni Rupacha brand. Ba following kuri Instagram ni Rupacha brand. Yaba YouTube ndi buyiguna mpiningire nayo ni Rupacha brand. Nkababyeyi ati munyandikire kuri WhatsApp noneho tuganire. Rupacha rire kuragira gute ni 0789 936 598. So ugiye uri mu muhanda umbwiye ko ariko waje uturuka i Nyamirambo kugera hano. Iyo uciye ku bapolisi ko nzi ko kuva i Nyamirambo ugera hano hari abapolisi barenze umwe, barenze bamwe bahagaze, bigenda gute? Ariko wari ubizi neza se ko n'abapolisi twagiye twigana. Rega abapolisi apare yo kuba barabonye inshingano n'abantu nk'abandi, ni ibintu bisa wabonye ko n'abatambuka n'abasuhuje ndababwira ati gira umunsi mwiza. Ni ukuvuga ngo nimba njyewe naraje nkareba abantu bafite utugare basunika, reba ariko rino zuba kandi ukuntu ryaka ngaho ibaze, hari umuntu ushobora kuvukana ubumuga, hari n'umuntu ushobora kubugira nyuma yaho akoze impanuka. Abo bantu dusa nkaho twabatereranye. Ibaze nkaho avuye hano ajya i Nyamirambo yisunika nk'akagari, ni amasaha atatu. Ariko iyo nabashije kuba nakora project nk'iyingiyi, ni ya minota 30 cyangwa 40 agenda neza atuje, nta esanse naki, ni muri urwo rwego ntabwo njyewe ngerageza kureba ku ruhande twirengagije. Yego. Tuzi yuko ikinyabiziga kijya mu muhanda umuntu ugitwara cyangwa se umuyobozi wacyo akenshi bakunda kuba afite permis de yenda provisoire permis driving license. None se aka kanyabiziga kawe bisaba iki, kandikishijwe hehe kugira ngo nimba yenda n'umuntu ushaka kugura akagura avuga ati mfite driving license yabo? Ni ukuvuga ngo hari ikintu abantu bagomba gusobanukirwa. Utu tugare kameze nk'ubundi nka ka kandi itandukaniro ni nk'uko aka kandi arako nyambona mu anyonga gute. Urabona hano no mu mugi bazanye utugare bacajinga bagira gute. Ni ukuvuga ikintu cyose kiri munsi y'umuvuduko wa 40 ntago gishobora guhabwa plaque. Ku bantu bize amategeko y'umuhanda bo barabisobanukiye. Akanyine kabarwa kabarwa mu magare, usibye ko kaba gafite w'ikoranabuhanga. Hari amagare ubu ngubu bari kugendaza unyonga gusa rikijyana. Hari n'utwo bari kugurisha hano mu mugi kuba bifitiye ubushobozi natwo twijyana. Ntabwo bashobora kuduha plaque kubera ko akantu gafata umuvuduko se wa 30 gateza jamu. Ni utuntu nyine two kwifasha uvuye hano ugiye ku soko, wavano ku soko ukajya gusura nk'abaturanyi. Nyine ni akantu ko gufasha abaturage rubanda rutari ishoboza, niko navuga. Ubuse ubu ngubu ufite amafaranga ahagije ugira ngo kugura imodoka atari yo watekereza. Ariko iyo twagarutse kuri apare y'abantu badafite ubushobozi, ni muri buno buryo nyine ni kano kababereye. Urabona se njye nasa neza kandi nambaye ikoti, napfumwe rwose ndagenda kandi abantu rwose abapampe murakabona gute? Nta muntu ushobora kukagiraho. Harya umuvuduko ntarengwa aho ngaho ufite ni kangahe? Mba naragakoreye umuvuduko wa 25 kugeza kuri 30, ni mu rwego rwo kugira ngo katamukoresha impanuka. Utanarenza zano uzazi kugira ngo batavuga ngo ushyireho. Iyo ushatse kurenza imbibi ubwako ko karagabanya. Yego. Karagabanya. Ubipimira he byo ngibyo by'umuvuduko wako? Mwo mw'imbere yirega ifitemo computer mw'imbere. Iyi ngiyi ni yayinde y'umuntu kamwe hagaraho bakagenda kandi uri kubona ko biriya bintu rega burya
abazungu ntago badukunda sinzi impamvu abantu batarabisobanukirwa no kuvuga ngo ibaza ariko nimba gukoreye ikintu ugenda uhagaze n'ahantu ufashe tuvuge ko kigize technique mbi wagwa nabi ariko urabona nka ku niyo wicaye urugero kibaye gishiramo umuriro ngoma wicaye nicaye nyine uri kumva mba naragabanyije ahubwo n'uburyo umuzungu amenyara nagisohoye bituzuye rega ntago badukunda nabeshya abantu ari ukugenda uhagaze no kugenda wicaye agenda wicaye wahubwira ibyo dukeneye feedback zitangira kugaragara urakabona gute muntu wanjye banduzume bomba youth ngaho kata ugenda garukire kuri kiriya cyapa ugende wongere ugaruke nono mwanze muze muname peace mwe muri abantu banje irukane rwo mutima mubi kata tugende turebe ugende oya nago nca kubabaza abantu banje ubushize nago namusize hari ku soko urango nca kubabaza umuntu wanje okay Leba kujya mbakorera ikintu navura naki. Ureba neza muri retroviseur gake gakeya. Uyibyira ati dukate tukaba twakase. Tujye imbere tukaba twagiye imbere. Ngahirukanke rero. Reka mbanze basome handitseho Upacha Brand. Upacha Brand. Ni wowe gisubizo ku banyarwanda. Joye mu petmeno mu petya kabisa. Dekaza kubwira araje rakubwira nta kibazo. Ufite kibazo wese aza kubwira. Eh nawe bumunye. Mubanze mu mama kini mba mushaka ko ngemba akorera ibintu bya danje. Salama boss. Igiciro uraza tukaganira nago mene. Na muntu ugiza ngo tunaniranwe. Yewe. Eh. Sure. Urumva ko dutangiye kugurisha. Dutangiye kugurisha. So, akantu keza tu n'akantu keza bya atari atanu icyenda umunani tanga nimero rwose tanga nimero umwana uraza kumvugisha nta kibazo ni ukuvuga ngo ni ugashaka ndakakugeza uze kumvugisha ndikaho rupa igire mbere tuzenguruka tujya n'abana ku muhanda mwana tuzenguruka tujya no mu muhanda turebe ubundi urakabona gutyo ni igisubizo ku banyarwanda iruzungu ni iruzungu kakantu umeze neza ni amahoro reka reka urabona ibyo ngibyo ari byo tugikeneye si ubu ni ukujya ucajinga iminota ibiri nka telefone ukahita ukora urugendo rupaca brand umeze neza ewari hungu nakobwa bomba yu this is rupaca brand presents kigali rwanda Ninda ndafatamo umuntu umwe mwigisha nuhe muharira mu muntu umwe bashaka umuntu umwe wigisha reka nze mbanze mutoranye ninda duharira ninda duharira ngwino ngwino reka dufatemo umuntu umwe tunabereke uburyo gakora gakora nka kwa kundi twabibonye ubushize ntabwo bigoye cyane zana tugufashe Musa uri tayari? Bro amazina yawe witwa Fresh Tishine Emmy. Wakishimiye? Of course nakishimiye byata. Uri kumva ushaka kumenya uburyo kagende kamo? Byataje kabisa. No kuvuga ngo uburyo kano kantu gakora munyegere n'abandi mwumvireho. Uburyo gakora gakoreshwa amaguru. Kuko ubwenge bwo twaraburemanywe. Yego. Uri kumva? No kuvuga ngo gutyo amaguru yawe aringaniye. Yego. Abari fe. Ni ukuvuga ngo ikibura ni uko tutarayatsa ariko iyo iringaniye gutya aba ari feri ni ukuvuga ngo kugira ngo igende imbere amaguru nimba aringaniye gutya aramanukaho akantu gato samwe yacurika imbere gake gutyo curika nanone gake Turi kumanura kandi agira neza. Shiraho neza akaguru humura amaguru neza. Kegeze hano akaguru neza. Gutyo. Aha. Nero reka nse nkukatsa. Samwe yazamura gato. Atagukura amenyo wa mugabo oya naho umure nago nazanira abantu akantu kagira noneho uringaniza gutyo urabona ko gahagaze noneho ufata aha ngaha habugenewe icara wegame na rwose nta kibazo noneho uri kubona ko gatangiye kugenda manura gake cyane ujye umanura ugarure inyuma manura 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 biringaniye geze inyuma amaguru nta kibazo gake gake ugarure inyuma
mumuha maki kabisa. Hey, iki ni igisubizo. Gahoro. Nubwiye abashije kwigisha kugira. Gahoro. Nabwira. Ni ibintu bitagoranye cyane. Ubona ko nagarabimenye. Nagarabimenye ko akunda. Gake. Eh, aba yakafashe rwose. Kata hirya noneho. Aka kabone. Tugiye gukata dusubira aho tubonye. Tugwe n'umotara aha. Ah, this is Rupacha brand. Ewan. Eh, kararenze kabisa. Eh, banara gakoreye abanyarwanda. Eh, amahoro y'Imana kabisa. Nta kibazo. Ni nka moto. Ni moto. Ariko no ko gateye neza. Bro, noneho uzaza ubutaha. Reka nkomeze ikiganiro. Noneho ni insoza turavugana. Sawa? Yego. Sawa. Mota ni wowe ubura. Eh. Musaza bimeze gute? So. Uremeye. Uremeye. Uyu nguyu ni umuhungu w'Abanyarwanda, ni igisubizo ku Banyarwanda. Aka kantu kicayeho, dore ni ukuvuga ntago ari nka bya bintu biri gusabira bya perme, ubintu birenze cyane. Babwire baze tubigishe. Wambaye ute. Ku kantu nyine k'umutama wakozwe n'Umunyarwanda rwose. Orizino. Abasaza bakaba bambaye umutaka kabisa. Ni ikintu cya mbere gitera motivation y'abantu kuba bashobora kubona ko ari abahati bafite impano. Ewa umutaka ni ngombwa ujye mu bintu byose bitagomba kandi ushobora kuba kagufasha mu gihe gitoya kugera ku cyo wifuza. Rupa, urano nkore ku muntu umwe mpera mbabarira. Dore bamwe baba bamaye n'umutaka ubu ngubu nazo. Mungu wanjye asante. Mutama gwawe umutaka wa mwamwigisheho basi umunota umwe rwose. Umunota umwe. Erije umusabiye. Eh kugira ngo abameze neza ubyo yese yifata. Bisa yifata gute? Eh. Icya humura ni yawe gahoro nta kibazo. Eh. Icara. Icaraho. Eh. Sawa. Kongiye kugwa. Aha. Eh wowe nugira ubwo. Kugiye kugwa. Wenari. Hano kwanza nta kibazo. Eh. Oya. Noneho ngiye kubanza nkwigisha uburyo gakora. Ngiye kubanza kwigisha. Ntabwo tujya pita. Mbere uri yumvute kuba wicaye kuri kano kamoto. I'm so fresh naribi. Biraho. None ubwo. Reka bakwigishe none. Ni kuvuga ngo urabona kuno magaze hasi amaguru aringaniye. Nimirenka gutya. Gutya. Iyo amaguru aringaniye gutya aba ariyo feri yako. Urakoze cyane gutya. Ni kuvuga ngo kugira ngo kajye imbere usa nkaho umanuye gutya amaguru gatoya inyuma iyo kagiye ugashaka guhagarara urayazamura ukaringaniza. Gutya. Ubwo tugiye kubigerageza noneho. Ubundi kano nigisha umunyarwanda umwe umunota umwe. Sawa, sangu ya zamura ho gaho. Uya ukuraho. Okay. Gano no manura kwa kundi gace gaho. Eh, manura gahoro gaho. Ngenda gutyo. Eh, yo cyago hagarara ndikora gutyo. Ya. None yo nkasembe igenzani. Gutyo. Bamba. Afataka. Abanya humura kabisa. Akindyo. Gake. Shiraho neza amaguru. Egera imbere dutange inzira. Egera imbere dutange inzira. Bamba yu! Kominada mada! Mfato mbele! Oja ni chema, wani tome teka kwa. Sangu mfata oga, tubu haza za ima da kitambu uke. Usa, aka, dora kirju. He was a big man. Kukiji shumuni mumunotu ni. Jere, nolu ngele ya kameni. Ni vuba. Nago kwa kameni ni ligora nye kamisi. Kati chuma. Iko ya sha. Baba we. Big man, reka tumushimire wakoze cyane. Wakoze cyane rwose. Ewa wakoze cyane bro. Oya, ubura yo tumfata umutaka, umutaka. Ibugira ngo bagufata umutaka nyine kugira ngo uveho. Uveho. Vaho no n'umuntu kabisa. Ufata umutaka nyine n'umuntu umusaza. Uvo nyine umusaza. Ufata umutaka. Gake. Kumusiri. Wa mubonye. Dore ngugu. Kwa muhaya maki.
so ubandinge urumwe neza na birenze ubundi tajya ubira abanyarwanda witwa gute eh se ko ntazi na jama mama yimfite se ko nakutse ntacyo ngunda bahungu n'ikini neza sibyo witwa boy umeze bitumwe ngo uri kuyumvite kuba utwaye kagaga karubona tariki zo mwa karanshimishije rupaca brano sibyo atweretse kantu keza kameze ikintu so fresh mbega ndabikunze ndabona genga yagufatiye umutaka niki kintu wakunze kuri aka kagari kuri aka kantu nuko anyigishije ibyo numva ko ngomba guhita amenya yego kandi numva ko ari gito mu gihe gito sibyo kandi bitangoye okay sare ka tumushije umusaza rakoze rupa ngo naho dusoze ngo dusoze mwana tanyigira rupa cyane inkanda byo nyina so man ubonye uburyo abantu babyakiriye uburyo abantu ibyo babonye sibyo byakire gute kano kanya nge feedback uri kumva mba nahereye mu biryogo abantu bishimye bavuga ati bavuga ati umwana ukiri muto ya witeze imbere oya ni ngombwa rega abanyarwanda ukuntu basigaye bameze iyo bakunze ikintu barabikwereka niyo batagikunze vraiment barabikubwira nta muntu wigeze avuga ati kari kugenda nabi avuge ko atagakunze n'akantu umuntu nigisha iminota ibiri hanyuma indi minota icumi ukamusobanura amategeko y'umuhanda kubera ko ashobora kuba ataragize nayo mahirwe yo kugera mu ishuri akareba amategeko y'umuhanda ukuntu biba byifashe ariko byose tubibafashamo kuko tubereye aha ngaha abanyarwanda abanyarwanda ese nimero yawe bagusanga hehe ese ugize tuvuge nk'abakiriya benshi se byo bakeneye tuno tumoto twabo ufite ubushobozi bwo kudukora ya ni ukuvuga ngo iyo umuntu amaye komande mu cyumweru kimwe mba nkarangije ahubwo mfasha kugira ngo batazambura twongere tubahe nimero yanjye yego yego ibibutse nta kibazo nimero yanjye ni 07 umunani icyenda icyenda nanone gatatu gatandatu gatanu icyenda umunani iyo niyo nimero yawe nimero yawe so brother reka tugushimire reka tuguherekeze turakugeza imbere reka turi gutaha komeza gutya gato oya komeza nyine tugenda tuvugana rwose turakugeza imbere gato tuguherekeza uri gutaha sibyo kugira ngo twerekane abantu uburyo mu muhanda be bimeze sibyo tuberekana hano mu muhanda uburyo bemeze rwose umuvandimwe yakoze boro mana yaragerageje mu Rwanda hari abantu yaragerageje mana njye bwa mbere tugihura ni moto njye bwa mbere rwose tugihura uburyo butakugoye cyane njye bwa mbere tugihura cyo yari yasenye kamwe kariho intebe y'igare ndakareba ndabona niko n'ubushize urabyibuka ni byiza abantu kabisa abantu barankunda bakunda proje zanjye nabo ba motiva kuba nakora cyane ariko big mareka nkubwira akantu buriya tutabeshyanye kubera ko nsigaye nsohora proje zindengeje ubushobozi nkanjye by the way ncuruza n'amagare y'abana n'ay'abakuru n'ibiki abantu bangane ariko nabyo ntibihagije nimba hari umukire kabisa njyewe wamfasha nka rupaca brandi akama akazi kameze fresh narushaho gukora twinshi kabisa kubera ko tuntwara amafaranga atari makeya kandi urabona ko nagomba nikunze nyine mba nagerageje kuba nagakora ku buryo nanagaha n'umuntu kakamufasha njyewe rwose nimba hari umuntu ubona ko yasayidira rwose akaba amajobi imeze fresh yandabura kabisa nimero wayivuze nimero twayipininze uzi ikintu tugiye gukora reka tuguherekeze ugiye guca hano sibyo we twe turahurira hari imbere twebwe uradusanga hari imbere uracano uzenguruke twe turahurira haruguru ku muhanda kugira ngo twereke n'abantu uburyo umuhanda biba bimeze uzi uburyo hameze rero ugiye gukata hano gutyo ugiye mu muhanda nyine rusange uyu muhanda wa Kicukiro umuhanda umanuka ujya Sonatube sibyo none twebwe uradusanga hari imbere twebwe uradusanga hari imbere urusanga nyine kugira ngo twereke abantu uburyo mu muhanda uhubwo yihuta se koko biba bimeze bite kugira ngo none twereke abantu nyine mu muhanda bimeze bite turi kugenda nyine turabwira abantu uburyo udira imeze se byose okay so josho twagera hano tugahurira imbere ndakoze moto akantu keza cyane mana kandi abantu bose barimo kureba bagatangarira hano ku muhanda wa Kicukiro mama yo adresi z'urupapuro barimo kuvuga ati umuvandimwe tiyasa shata pasta master rasta salasiya Man, I'm going to go to the house.
Paris. Mama youth. Mama youth. And at the building and at the house. Yeah, ni brother kuva mu Rwanda nziza cyane. Kurugero rwo mu Rwanda n'urugero rwo yaragiye cyane ko twavuga. Kuko bwa mbere abanje akora akantu umuntu agenda ariko kukatebeka nka kigare noneho kuri ngo wakoze akugenda wicaye neza unegamye unegamye my people unegamye neza cyane so much rupa turaguherekeje rero sibyo msaza ubwo produza tugarura ya kabiri za yumeze ite izaba ari ya gatatu yego izaba ifunga izaba ari decapotable nyifungura nkongera nkayifunga kana ku ngubu nimba feedback ya mbere nyibonye kitaranageraho bikumba noneho bahise batuma noneho numva ko naya yindi ngiye gushiramo kime nkayirangiza ndumva ari byiza cyane musa reka ngushimire mane kandi twaje wakoze bro cyakoze umusaza ari ifunze neza nkanje yego asante cyane no kwifunga blessing blessing